Mwese wabyutse ryari se? Yego nazindutse yaje nari nkeneye gukora. Ariko se wowe uzajya ubyuka usiga mu gitanda wenyine. Ko njyenyine. Mba nazindutse. Ese uri mu masuku hariya? Mba ndi mu masuku. Shaka kaba kanyishe. Kubera nta kintu mubonamo mwe. Kaba kakubanye kenshi bazagushakira umukozi. Si umukozi koko. Oya. Umukozi ariko buriya arakenewe tu nta kibazo. Oya. Ntabwo ari ngombwa. Kubera iki? Shashe nyine urabona uzamucakira nimba n'akazi. Ariko ndumva wagira ngo harimo akandi kantu. Wandaya kaje. Kanasa gahora gashyizemo. Yesu we! Ndi umugabo. Ariko sinose ko nta cyayi ndi kubona. Ariko hari akantu nibutse nanasize hariya hepfo. Kanzongera kukazana. Sibyo kibazo. Sheni icyo agiye kuzana twararanye kiragiye kunzanira nazi n'iki koko ukanegereza neza. Umva ndumiwe. Aka ni ka cyayi k'abagabo. Wimujwe n'iki? Ni ka cyayi k'abagabo wanze kunegura ka cyayi. Ryari unywa inzoga? Use kutari warambwiye ko unywa inzoga. Amafaranga yose ukoreye dore yajyana muri ibi ngibi. Ntabyo nakubwiye. Usanga ko tuzatera imbere n'izi nzoga ubunywa. Iminwa yahiye ngo ni iki n'iki kumbi n'izi nzoga uba wiriwe. Ariko njyewe umugabo wanjye umugore mwiza nkunda. Njyewe buriya ahubwo banza uzane ikirahure mbanze. Ikirahure cy'iki? Cyo kunywa ibi bintu. Ako umugore nazanye noneho ni urwandiko. Umva aho kagende nsinga ibyanjye n'igenda. Uzenga ibyawe ki? Ugomba kujya iwacu kuko ujya kuza. Ntabwo wigeze umbwira yuko umusoro ni wowe mugabo cyane njye mugabo. Ndekuza ahubwo ndekuza urarusigaramo we. Uricara ntiwicara ni njye mugabo mu rugo. Icara hasi. Ego nahicaye se. Icara. Icara mubwire njye icara ubanze kumubwira. Ntabwo nicaye ngiye gusubira iwacu kuko ntabwo ibi bintu inzoga. Ntabwo sindabona inzoga. Ubu nanjye uza wazi. Biragutangaje se biragutangaje. Noneho rero njyewe reka ngusobanurire. Turagukomera ma ntabwo ari sawa, ni ukubikora nk'akazi ma tuyimara n'iki akora neza. Se mani ngana wampaye nk'inywera ndabura mani ukuntu ujya kuba mani ndokora ukurikiye idadanda nangiye kwirebera uriya mwana mani do mundo wowe umva buretse kamate sorry igisubizo mani cy'ibibazo wowe niki nako kagabo ariko ushaka mu bikiki mani mwana ni mwiza wallahi mani hino musani kandi ni idagende mbona afite ubwenge se kanenywere shabyo ni ibyanyu amani ubu tubona nta kantu dukwiriye kandi kuri na ndabagurira kanigasha ndabagurira mani no ndumva uragura uranywa nk'impeshyi ngo uri buvuge aguri yashizemo yashizemo cyari yose urumva najyana mujama iyo nkomeje kuganira nawe yatuma nayo njya mu bakobwa mani kandi njye ntabwo buriya abadada mbeme mwabuze umudada mani aza kukureba icyo yishakira ni iki ubufaranga mani abakobwa njye nagiye hariya urumva nkurikiye uriya mudada birangira njyewe no mu barokore urumva birangira njyewe mbaye n'umuririmbyi urumva kubera uriya mudada mani uriya mudada araceka mani wallahi ahubwo se ntabwo muzataba ubukwe bwanjye se za nawe ntugafate inzoga mu bagabo mbese ki biriya Bob Marenda ke muri korali tumiwe ako Jay waje ukujya aririmba imyotsi ikaza mu mazuru Jay jya umbwirira reba ibintu yaba ari muto waki waki naho ubundi nuko byagenze mani shari nuko byagenze. Ewe rira reka nizanire ibirahure se ubone ko twabanza se imfunguzo zawe ubona zishize hehe yose no kunywa oya oya yose no kunywa. Gasa nako. Imfunguzo nimba wazitaye. Yesu! Ibyo bintu imbere. Umva binkura imbere cyangwa mbimena. Ivangamutungo rivuze iki?